Ndabashimiye Bwana Faustine Twagiramungu kongera kwemera kuza kuvugana ni Kondera mwiriwe. Mwiriwe namwe. Yego. Kuri tariki ya 16 rero ikondera riri kumwe nyine namwe Faustine Twagiramungu. Faustine Twagiramungu wagombaga kuyobora guverinoma y'inzibacyuho yari yarateganijwe n'amasezerano yarusha. Iyo guverinoma y'inzibacyuho ikaba ariyo yagombaga kurinda u Rwanda intambara yahitanye imbaga amagana n'amagana. Mu mateka y'u Rwanda ariko dusanga uri umunyapolitiki ufite byinshi kandi ukwiye gusigira abakugwa mu ntege. Muri iyi minsi ariko Bwana Faustine ngo waba wararusimbutse, habaye iki? Kurusimbuka nyirango murashaka kuvuga urupfu bwo ngubwo, kuko navuze ko hari urupfu benshi bagira ngo ni urukiramende. Ntabwo ari bwo bwa mbere nuko buryo ntavuga amagambo menshi. Ubuse urukiramende uracyashobora kurusimbuka? Nabuzwe n'iki kurusimbuka se? Ntabwo numva mfite imbaraga nke no gusimbuka urukiramende nabikora. N'urupfu wararusimbutse. Ikindi nagira ngo umenyeshe ko urwo nasimbuka wenda ntibaroresha n'izindi. Ngiramene burya zirimo inzego nyinshi. Nshobora gusimbuka urugufi wenda ururerure nka rwihorera. Gusa rero ku itariki ya 4 nabonye telefone y'umuntu ntazi ariko wambwira ko akora muri serivisi za sekurite z'ababiriye. Arambwira ati tugiye kohereza abantu babiri b'abapolisi ariko baraba bambaye sivile, hari ibintu bagomba kukumenyesha. Ubwo ni tariki ya 4 z'ukwezi kwa 4 ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 2014. Ubwo nabisubiramo ni ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 4 umwaka wa 2014. Nari iwanjye numva telefone ndayitaba, telefone nyitabye nsanga havugiraho umuntu w'umuzungu avuga mu Gifaransa, ambwira ati nkoreje abantu babiri. Abo bantu babiri n'abapolisi ariko bara bambaye imyenda ya sivile, ubakire hari ibyo bakubwira. Abantu ndabakira noneho bijiza mu nzu kugira ngo bambwire ibyo bagomba kumbwira ubwo butumwa. Batu butumwa dufite nuko tubona ibimenyetso bigaragara ko ushobora kwicwa. Menase baravuze ngo ni stress serious. Batubwira izo mpamvu rero tugomba kuba tugumye hano kugeza igihe tubona izindi institution. Hashize isaha abari mu Bubiligi nako bari mu Buruseli, ubwo njyewe ntabwo ntuye i Buruseli. Baza iwanjye, baza nk'umukuru wabo. Umukuru wabo wa polisi? Ni umukuru, hari polisi hakaba na sekiriti, ibyo bita sirote. Ubwo haje umukuru wa sirote? Yego. Arambwira ati la menace ni irakomeye, iri mu rwego rwo hejuru mbese. Tukaba rero tubona ari byiza ko twaguha uburinzi. Ubwo babazanye bimwe inaha bita kamyonete, aribyo bita vana hari mu Cyongereza bibiri. Ubwo harimo abasirikare 4 bazana ni jeep ya BMW, nayo harimo abapolisi 2. Ubwo baje basanga babandi 2 bari bari. Yego, yego. Hanyuma noneho bazana ni voiture ya Mercedes ifite ibirahuri byijimye byo bita tentera. Bambwira ko yo ari na blende, bati nushaka kudiplosa ni uzabigendamo. Banyigisha byinshi ngomba kujya nitondera, ukuntu ngomba kujya manura vole. Bambwira ibintu byinshi. Bambwira rero ko ngomba kwemera ko abo bantu bagumaho, kwemera byo byari ngombwa kubera ko bagombaga kundinda. Ubwo rero bahavuye amasaha 24 kuri 28 bahavuye kuwa gatatu mu gitondo, baje kuwa gatanu nimugoroba. Ibyo rero nkaba nibwira ko mu by'ukuri ababikoze ko bambwiye ngo ni ibintu information yavuye mu bihugu bya Afurika, ntabwo bambwiye icyo ari cyo. Haba abantu rero nangana nabo muri Afurika yewe, haba Abanyekongo, Abagande se, Abatanzania bo muri Mozambique cyangwa se Malawi, Zambi, Zimbabwe, ntabwo mbona. Abo rero ko ntekereza ubwo naravuze nti ibintu bikomoka kuba bituruka mu Rwanda. Impamvu kandi zirahari namwe murazizi. Abantu ubu ngubu batemera ubutegetsi buri mu Rwanda
cyane cyane abahoze bakorana Kagame ubu aragenda hirya no hino ndavuga president Kagame ataza kugira ngo ndi Kagame mvuga arabasanga mu mahoteli akabaniga ibyabaye kuri Karegeya ku itariki ya 31 y'ukwezi kwa 12 umwaka ushize bikamenyekana ku itariki ya mbere z'uyu mwaka w'2014 ibyo bizwi n'isi yose ntabwo rero twakwirirwa turondora ibyabaye kuri mugenzi we bari kumwe generali Kayumba Nyamwasa umaze kurusimbuka inshuro eshatu nyakubwa Faustine se mu gihe cyose wabaye hanze y'igihugu wigeze utekereza ko wagirirwa menace nkizo ntabwo nigeze mbitekereza kuko mu bibiri ntabwo byigeze bihabana n'inzu ko bino ko bizaguma muri Afrika ariko nabitekerejeho muri iyi minsi nsanga atari bibayeho gusa kuko byabaye ku basore bari mu Bwongereza nkaba nibwira ko icyo gihe abapolisi babongereza baragiye babwira abo basore ko ari babiri bari mu witwa Musonera umwe ishyaka rya RNC baravuga ati mwitonde hari ababisha bashaka kubica dore uko mugomba kwifata dore ibyo mugomba kujya mukora n'ibindi nk'ibyo ubu rero ubaye ubwa kabiri ni ukuvuga ko hari ibihugu bibiri byo muri Union Européenne ni ukuvuga ibihugu bishyize hamwe by'Uburaya abantu baturuka muri Afurika bakaza gushaka kwica abandi ariko jyewe nk'uko nabivuze nta bandi atari abari ku butegetsi mu Rwanda impamvu ni iyihe rero impamvu ni uko mu rwego rwa politiki y'ubu ntabwo nigeze n'umunsi n'umwe mpemba kuvuga ko buri butegetsi bugomba guhinduka noneho rero haje ibindi by'akarusho nuko tumariye kubonera ko politiki ya Perezida Kagame ari politiki ishingiye ku kinyoma politiki ishingiye ku iterabwoba tengi politiki ishingiye ku mateka y'amahimbano twatekereje cyane noneho ku kibazo cy'abanyarwanda bari muri Kongo abanyarwanda muri Kongo barahizwe kuva ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 11 umwaka w'1996 ibyo murabizi ngira ngo reka mbivuge neza abo bita communauté internationale bahaye Perezida Kagame uruhusa bati ugende usenye amakambi kuko abahutu bari muri ariya makambi nabicanye kandi bararya amafaranga menshi y'amadolari kubera ibyo tubaha byo kubatunga ubasandaze rero amakambi aveho twibwe dukomeze twikorera ibindi bitari byo kubaha byo kurya abana bato ibyo ntibabizi ariko bakuru nkanje ndabizi gusenya ariya makambi rero l'ONU ireba ibyo bita HCR bareba ibihugu by'amahanga byose birebera ntagire n'umuvuga ati ibyo bintu ntibibaho kandi koko ntabwo bibaho nta muntu uwo ari we wese wagombye kwitwaza ko ngo yahagaritse genocide mu gihugu cye akajya gusenya amakambi y'abantu bamuhunze ntabwo bibaho ikindi cya kabiri rero nuko mu kuyasenya hari abanyarwanda batashye iwabo ariko bageze ku misozi iwabo bamwe ntibakiriho babahuse muri abo barabica kuri iyo ngingo abandi hari abatarashatse gutaha kandi ni nabo benshi bararurungutira mu mashyamba ya Kongo babakurikirana nk'abakurikiranye isha cyangwa impongo barabica baramamara bijemo 300,000 ibyo si ibyo bivugwa n'abanditse ibyo bita mapping report none rero twaje gusanga abantu basagutse kuboko Kagame yishe bageze nko ku 200,000 abo bantu nta muntu n'umwe ushobora kuvuga ko ngo ari abajenosideri harimo n'abana bavutse mu 1994 kitse niba bavuga ngo baba extremiste b'abatutsi bari Kigali bavuga ko ngo abahutu bavukana ngo iyo gene yo kuba abajenosideri ikindi muri ideoloji yabo ubu hari indi politiki nayo yateye andi umunyarwanda ivuga ko abahutu bose bagomba kujya basaba abatutsi imbabazi bari abantu rero mu mashyamba tugomba kubavuganira kugeza igihe bazatahira iwabo akaba ari impamvu amashyaka ane yishyize hamwe dushyiraho icyo bita impuzamashyaka cyitwa CPC aricyo mu gifaransa bita coalition bityo rero nkabanyira ngo ibyo tuzira ntabwo rero ari bikeya tuzira kuba dushaka ko ibintu bihinduka mu Rwanda dushobora kuba tuzira ko twafatanije ngo nabo bita abajenosideri
tushobora kuba tuzira nuko wenda dukora politike yo gukangurira rubanda kubona aho kuri kuri ngira ngo nibyo ngibyo ntirewe njya kuri hari ibintu nakongera ariko ndashaka kugira ngo tujye duhina amagambo menye mvuga byinshi none se mwaba mwaramenye wenda nk'abantu bashaka kubagirira nabi niba barino niba se baratashye niba se hari abandi mutekereza ko baba bari ku rutonde rw'abashobora kugirirwa nabi abagomba kungirira nabi nduvari babonye amategeko yo kubikora bari hano mu gihugu cy'Ububiligi naho ntuye kuko ntabwo numva ko Perezida Kagame yari yagira za drone za mbunda nkazira z'Abanyamerika ziza zikaduma ku nzu urimo agasandara ashobora kuba wenda afite ubushobozi nk'ubwakoreshejwe n'Abanyamerika bajya kwica Ben Laden kuko nabyo ni ibindi bindi ikindi ntabwo ashobora kuba afite imisile yava i Kigali ngo ize isenye inzu yanjye nkaba rero nibwira ko abagombaga kubikora bagombaga kuba baraje barize aho ntuye no kugira ngo bimeze kugira ngo bazagire ku mushinga wabo ntabwo rero bari ahandi handi bari hano muri iki gihugu kumenya ko batashye ibyo simbizi niba bagihari nibyo kuko mbona hari abantu bahirutse ku telefona bagatelefonisha amatelefone yateye ngo yitwaye bari Rika Mobile ngo rwose ngo mubyeyi ngo turakuzi ngo ari umuntu ntutuzi ngo byashoboka ko twaza ngo iwawe ngo tukaganira ngo turi abantu ngo b'urubyiruko ngo tuba tugira ngo twumve ngo ariko si bativuga amazina ngo bativuga amazina bagiraho noneho bashaka no kumvugisha bagashyiraho utundi twatundi tuzari prive nimero zitagaragara abo bantu rero bashaka kuza iwanjye ntabwo napfa kubakira ubu umugani w'abandi ubundi maso urumva se nkaba nibwira ko bamwe bakiri hano wenda bashaka ubundi buryo nanjye bambwiye ko ngomba kwitonda mfite rero uko nifata muri iki gihe ubu se ntabwo bufite wenda turangije ikiganiro ntabwo bufite bwuko bashobora kugusanga mu nzira utaha reka manje nkubwire ko bambwiye ko mu karere ntuyemo cyangwa se aho ntuye hagomba kuba hari abantu bahanyura bambaye civili cyangwa se bambaye nk'abantu b'abanyeshuri ibyo ngibi byo ni bya security ntabwo ari bireba ariko rero kubinyirikiye by'ubwoba njya ndeba inzira nagiye nyuramo cyane cyane nko muri 1994 mba narapfuye nta kintu nakoze cy'igitangaza kugira ngo mbiriho ntabwo nakwirirwa rero nongera kuvuga ibyabaye kubenda kuba tuvukana cyangwa se n'ibindi nk'ibyo ariko nta muntu wankijije reka mbonereho no kubwira abantu bo muri FPL numva bajya kumara nko ku maradiyo itahuka ngo twagira mu ngo twara mukijije tumujyana ku murindi sinigeze njya ku murindi gukizwa n'inkotanyi muri 1994 nakijwe na Mungu Nyagasani nta nkotanyi yigeze ngize narazibwiye ngo zinkirize abana n'inge ziranga abo bantu bahaye gasopo ntakagire umuntu ngira kuvuga ko hari inkotanyi zangije gose nakijwe na Nyagasani none rero kugira ngo mvuge nsubize ikibazo warumbajije utituranyije ukava hano ugataye wawe ntabwo wumva ufite ntabwo none se ko naje ntabwo nagombye kubwira ababiri cyangwa se sekirite ngo nibaze bamerekeze bangeze hano bambwiye ko hari uburyo ngomba kujya mbabwira ariko rimwe na rimwe numva atari ngombwa nkaba rero nibwira ko hano ntabwo bamfite kuba mfuye byo nzizi ibya politike nigiba byiyemeje icyakata tunakongeraho ntabwo ari jeje nyine uzabuze izi politike ingiro ni nyinshi ntabwo navuga byabo muri Repubulika ya mbere simvuza muri Repubulika ya kabiri ubu ntabwo nakwirwa ni nongera kuvuga ikibazo cya Perezida Habyarimana wishwe na Perezida Kagame kandi akabyemerera akamwica kumwe ari kumwe n'undi mu Perezida ibintu bikaba biri aho bazi ibya politike rwose abana bato ibibondo abakecuru abasaza abantu barapfuye iyi politike turimo muri kare karere ni politike y'amahano none rero ngo twagira mu ngo upfuye ngo ntabwo bayiwe mfite ndakubwiza ukuri na Perezida Kagame niba afite iyo migambi yo kunyica azamenya ko azabakoze ubusa ubu ngubu turasiga imbuto ya politike nziza twateye izamera kandi ishibuke ibintu bizahinduka mu Rwanda ikibazo cy'abahutu n'abatutsi gitungane tubane mu mahoro birakaba narapfuye ariko bizabaho
nicyo kibazo nagiye kubaza nkubaza nti mu mateka twumva umugabo witwaga Rukara rwa Bishingwe waje gupfa abambwe ariko mbere yuko agenda we yabonye akanya sezera ku ngabo ze anazisigira umurage nkawe se Faustine umaze kumenya uwo mugambi wo kukwica kuko hari habatubwiye bati nyamuneka mutubwire ko nibyabaye kuri Karegeya ntiyarazi kuba zamwica wo Kagame niba ari Kagame ukurikirana nko kubivuga bati we yibasiye ntabwo amurekura none se ubu hari umurage wumva washyize ahagaragara wasigira abazagukurikira mbere yo kuza ku murage ndagira ngo ngushimire cyane kuba uvuze ibintu bya Rukara rwa Bishingwe hari abantu nemera mu mateka yacu nemera uwo mugabo Rukara rwa Bishingwe nkemera n'umwami Musinga Yuhi wa kane impamvu ni iherero impamvu nuko umwami Musinga nubwo abantu batabivuga ari we wenyine watinyutse kubwira abazungu ati ntabwo nemera ibi byanyu byo kuza kuduhaka ngo mumbuze kujya mfata itegeko cyangwa se nshiteka mu gihugu cyanjye icya kabiri ntabwo nemera ko mumbuza kugira abagore banjye ngo ntabana banjye nge kumugora umwe cya gatatu ntabwo idini yanyu numva nayemera kandi natwe twemera Imana yacu ubwo baramuhambirije aragenda ajya kugwa muri Congo Musinga ajya kugwa muri Congo ku buryo bw'ubu nta munyarwanda n'umwe kugeza no kubana abengera ngo usigaye n'ikigiri n'abandi bena ntazi nibazi aho se yashyinguwe muri Congo nibamenye ni tariki yapfiriyeho cyangwa se babyita mu kinyarwanda ntabwo umwami ntapfa bafite ukundi babivuga ibyo ari byo byose umwami yaratanze nukugira ngo mubwire ko burya hari intwari ini intwari rero ni Rukara rwa Bishingwe umupadiri ati wowe Rukara rwa Bishingwe ni ati wowe ujuturukaye koko ati ndaku ibiryo rero nkaba nibwira ko izo ntwari uko ari ebyiri njyewe nta butware nakwirata nta bigwi numva narata abandi wenda babirata abanziho ibigwi bazabirate ariko njyewe ntacyo navuga noneho tumurage nasiga n'ubuhe kuva ninjiye muri politiki umwaka w'1990 tugasinyana n'abantu kuko nicyo kimenyetso cyonyine numva mfite 33 ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda muri mwaka w'1990 mwaka w'1990 nako ntabwo nahwemye gutoza abana bato no kubwira abanyarwanda ko tubagomba kubana mu gihugu cyacu abenshi nta nubwo babyumvise baryo baravuza turi umuntu ni inyenzi yaravuga ngo tuzabane n'abahutu nako n'abatutsi ni ngombwa nta wundi murage rero ngewe numva nasiga uretse kubwira ko abanyarwanda bagomba kubana kandi koko byaba ngombwa bazongera batanga ibindi bitambo ariko bagomba kubana kubera iki kubera ko politiki ya Kagame na apartheid magambo make na apartheid nuko dufite ko tuyita mu kinyarwanda uriya muntu araza ati abahutu nibagira uruhande rwabo bajye bapfukama basaba imbabazi abatutsi uriya muntu ati twebwe genocide yabayeho ni genocide tutsi uzavuga ko abahutu bapfuye ubu ni ukujya muri gacaca bakamucira urubanza agafungwa imyaka 30 cyangwa se agafungwa burundu ibyo hariho barimo kubyitirira na n'uriya Kizito ufunzwe ko wenda ngo yabarazize ya ndirimbo yaririmbye ndetse ku rubanza rutararangira Kizito ibyo narabyumvise indirimbo ye ivunje indirimbo 1000 indirimbo ye ivunje n'amadiskuri 1000 y'abantu baba baravuze kuva genocide yatangira uriya musore amagambo yavuze ntashobora no kuva mu kanwa ka Kagame yaravuze ati ikintu bita ubuntu numva ko ngo no muri Afrika genocide kibaye muri Afrika y'epfo ubuntu kandi koko mbere yuko umuntu ampamya kuba ndi umuhutu ukampamya kuba umututsi ikintu cya mbere nuko ndi umuntu gose aho ngaho icyo gitego yaragitsinze niba na Perezida Kagame avuga ko ngo yakigarura kiba cyarinjiye byararangiye kiza akishyuye kukishyura rero nuko azakurikiza politiki nk'iyi bityo rero nkaba nibwira ko mu by'ukuri nta wundi murage dushobora guha abanyarwanda umurage tubaha ni uwo kubana kandi hari impamvu aba bantu bavuga ururimi rumwe mbaramisubiramo aba bantu baryama kimwe aba bantu barongora kimwe aba
sinirirwa mbisubiramo nabivuze kenshi umuco wacu numwe tubyina kimwe baba bahutu baba batutsi baba batwa ikintu dupfase niki sinzi icyo dupfisha ari cyo umuntu yarambwe ati nukwiga amateka mukayasubiramo ati byerekiranye n'u Rwanda turuburyo Rwanda ntirwabagaho ati byo Kagame ni avuga nibyo Rwanda ngo rwaje nyuma y'igihungu kitwaga ngo ubuhutu ngo kubera ko ngo n'uburundi buriho nigira mumbwiye ko ibyo ntari kuzabisesengura neza wende bakabigira ku buryo abanyarwanda bumva ibyo dushaka kuvuga hanyuma tujya mu byo gusesengura ngo byindimi aturirimi n'ururimi bantu ati twese tuvuga ikibantu cy'ikinyarwanda kandi koko nibyo uwo afite ikindi kirimo avuga kidutandukanya cyangwa zakagira umuco dutandukanya azabivuge ariko ibyo kujya mu bitabo by'abazungu bapimye amazuru ngo maremare ngo bapimye ngo amatako n'ibimero ibyo bintu franchement nuvuga abantu bakwiye kubyibagirwa kuko ntawudafite ibimero afite ibimero binini nabonye ari abantu b'ababoshumane n'abandi bo muri Afurika y'Epfo ibyo rero ntabwo bizavuga ko ari abantu babaye batutsi cyangwa babaye bahutu nibareke tubane nta wundi murage nzasiga kubana kinyarwanda tukabaho kinyarwanda tugasaza kinyarwanda tukemera igihugu cyacu nibyo nta bindi ngiye numva murage nasaka ibyo urimo kuvuga hari abana babireba bakumva urubyiruko ndetse harimo nabambwiye bati mushaka ukuntu ubwo abantu bamenyeshwa ibyabaye mu Rwanda kuko benshi barabyanditse amategeko bagiye bayonona yo ngayo bigerekeye narusha mu mutubwirire rwose atubwire rwose atureba atubwire twebwe icyo tugomba gukora uko twumva batangiye kumujyana amajanja ngomba bwire mbareba ubabwire ubareba rwose nuko nkoreje ikima cyanyuze cyangwa azaza kuri stade y'inahangaha mbabwire nuba arimo kubareba amateka bashaka kumbabwira nayahe hari amateka ndashobora kubeshwaho uko bizagenda kose na amateka yo kuva 1959 kugeza amagingo ya kuri uyu munota mfite ibyo mvuga abavuga ko ngo muri 1959 ngo habaye genocide abona ababeshye ni kimwe n'ababandi bavuga ko ngo bayihagaritse bonyine mu minsi ijana umuntu yababaza icyo bategereje kugira ngo bayihagarike mu minsi itanu nta muntu rero uzambeshye revolution ya 1959 uko yatangiye ndabizi nuko yabayeho ndayizi nuko republika yashinzwe ndabizi nta muntu uzabingisha impaka singero kubivugira ngaha ni birebire cyane gusa hari ikindi nkunze kuvuga ni ikintu kirekiranye na 1963 1963 inyenzi ziterana ari Nyamirambo nyirango zaje ku itariki 23 z'ukwezi kwa 12 muri 1963 ariko mujye mutekereza ko independence yabonetse ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 muri 1962 hari hashize rero umwaka umwe n'amezi abantu baratera bati bari bagiye gufata Kigali kuko bagarukiye ku birometero 12 ku Kanzenze abantu rero bo ngo bumva ko ngo aba bahutu bari ku butegetsi bagomba kwicecekera bakaza bakabaga mu muhogo bakabica n'ibyo ntibitabare habaye ibintu bibiri habaye ibintu byo mu bufundo kubera ko mu bufundo abantu bari baragambanye n'inkotanyi z'icyo gihe no kuvuga ingenzi mu by'ukuri habaye intambara idasanzwe kandi kuko abantu barapfuye n'abapfuye benshi n'abahutu babajugunya umugezi witwa mwogo ibyo ni ibintu n'amateka yo ngayo abandi barapfuye ku mirenge ariko nta genocide yabaye kuko yuza kuvuga ngo ni genocide ahantu inyenzi zanyuze 1963 zinziriye mu Burundi zigahinguka mu Bugesera zikagera ku Kanzenze ntabwo zaje ziririmba zihisha abantu kugeza n'igihe zishingiye idarapo ariko ibyo ntibivugwa kandi nyamara ibimenyetso birahari za dokima zirahari n'ibindi nk'ibyo ibyo rero n'ubyo 1959 1963 ndagira ngo niyame kandi mivuge ku mugaragaro abajya kubeshya perezida Museveni kuko Museveni ntabwo azi amateka y'igihugu akaza agahagarara kuri stade mu Rwanda akavuga ko abantu nka Kayibanda ngo perezida Kayibanda n'umwicanyi kuva 1959 ngo kugeza 1963 ngo yakoze genocide ariko abantu biratangaje kubona abantu bategeka igihugu bakaza kuvuga amagambo mu gihugu baturanye nacyo batumva n'amateka yacyo ikindi rero gitangaje ni ukubona abanyarwanda baba bari muri stade munyara abasore gusa bumva n'amateka ntihagire n'umuvana mu rutoki nk'urukweto ngo abe nk'urutera uwo muntu uvuga amagambo nk'ayo ngayo kimwe n'uko umwarabu yateye urukweto rutera perezida Bush hariya muri Iraq ibi bintu ni amahano ntabwo abantu bazajya baza kwigisha amateka atari ayabo mu gihugu cyacu ngo tubyemere abo bana rero uzababwira uti twagira mungu rero baravuga ngo ni umusaza twagira abandi ngo ni umuzehe twagira mungu yewe
bazarebe ukuntu bashyiraho uburyo twajya dukora ibiganiro mbwirwaruhame mbabwira ibyonzi byo kuva muri 59 kugeza iki gihe. Ibyo ntazi bago bavuga ko byanditswe na Alexis Kagame wabaye padiri gukiye akaba na musenyeri. Hari abantu numva bamuvuganira cyane bitwa ngo bamureme bita Kongo aribo bafite umurage wa Kagame bakaba ari ba gitiriste bakaba na bakayibandiste bakaba n'ibindi nk'ibyo. Abo bavuga ko ngonge ntari umunyapolitike wuzuye ndu mufamfaro kubera ko histoire ya Kagame ngo ntayumva neza. Kagame yavuze ibye yarase ubwami bwari buriho bishyirakera. Yavuze amateka y'igihugu yandika n'imivugo myiza nka wicara nk'umarirungu n'ibindi nk'ibyo. Ibyo turabimushimira kandi azakomeze yibukwe bibaye ngombwa nuko nta butegetsi mfite Kagame yewe namwubakira munimo ariko yavuze byo si ukuri. Reka rero turekiraho ngaho kuri ibyo byerekeranye n'amateka. Yego ubwo waruvuze ko muri 63 inyenzi zateye ari icyo gihe ntabwo zashoboye gufata igihugu. Yego ariko muri 90 izo nyenzi uvuga ko uretse ko ziswe inkotanyi ubundi ari inyenzi muri 90 ariko zararwanye zifata ubutegetsi niki zabonye cyatumye zitsinda zifata ubutegetsi kandi noneho ingabo z'igihugu zayo nyinshi kuruta izo 63 zari zifite ibirwanisho kurusha 63 niki inkotanyi zagize cyatumye zigera ku butegetsi. Icya mbere yo ubaza ikibazo nk'icyuko muza kwinsist uvuga ngo inyenzi nuko ubibazo ugasobanura kuko nk'ubu abazakumva bazagira ngo uri genocidaire kuko ngo uvuga ngo inyenzi kandi ni izina ry'icyubahiro abantu bari barihaye abongabo bateye mu Bugesera kubivuga rero numva atari bibi ahubwo rya izina ry'icyubahiro byavugaga iki bavugaga ko ari ingangurarugo zihaye kubingenzi ziyemeje kubingenzi ingangurarugo ziyemeje kubingenzi ingangurarugo urabizi ko zari ingabo z'umwami sinibuka ruhuhe sinzi niba ari Rwabugiri ariko n'inkotanyi zari ingabo z'umwami buriya nazo ziyemeje kubingenzi nkaba rero nibwira ko gukoresha ijambo inyenzi abazungu bita ngo ni kankerera ngo ni kingo byazanywe n'abahutu ariga amateka yacu nitwe tugomba kwiyandikira nabwo abazungu nibo bagomba guhuruduka inahari wabo cyangwa abo ngabo bava mu bwani ngo nibo baje kutubwira amateka yacu ngo abandi rero nabate koko batwise inyenzi bavuze ko turi twadusimba bagomba gukandagira niko twise kuva kera kuva tukivuka ibintu nibiki. None rero uragira uti zarahagaze ku kanzinze kuri yo metro 12 na 2 ntibashobora gufata ubutegetsi ariko reka ngubwire ndibwira ko icyo gihe abasirikare ntabwo bari bageze no ku 1000 urumva mu Rwanda. Icya kabiri iyo bataza kugira ababagoboka cyane cyane abaparokomando bari bakiri mu Rwanda sinzi ko byari gushoboka kugenda babona n'amajipe bagenda. None rero kare tugira mu mwaka w'igihumbi kimwe 1990 inkotanyi zitera kutariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi biriya byo ni ibintu bihanitse bakagame bariya mubona kimwe n'abandi barimo banyamwasa babanje kuba abasirikare ba Uganda bajya mu ngabo hamwe na Rwigema urabazi bataraza mu Rwanda sinigeze mbabona ariko ntawahakana ko nabo ntibahakana ko batabaye ingabo za zingabo za Uganda bakaba n'abategetsi b'ingabo hejuru no kuvuga ba ofisiye bagakora no mu nzego nka ziriya z'ubutasi Kagame nizo yakoragamo bukeye baravuga bati igihe kirageze ko tubwira Perezida Museveni akaduha imbunda tugataha iwacu tugenda turasa. Ndakubwiza ukuri inyenzi zo muri 63 ntabwo wazigereranya n'inkotanyi zaje mu mwaka w'igihumbi kimwe 1990 bariya zaje ari ingabo za Uganda bafite ibikoresho byose bafite ibintu bya communication byose bafite ibyo babeshya abanyamerika ndetse n'abanyamerika bamwe babakigikiye abitwa ngo ba Roger Winter n'abandi nk'abo ngabo ntabwo rero ubushobozi bari bafite n'ubumenyi bari bafite bwo kurwana kubera ko baravuye mu ntambara yo gufata Uganda ntabwo abasirikare b'u Rwanda bari bafite ariko abasirikare b'u Rwanda sinzi niba baratsinzwe no kubura amasasu cyangwa se no kubura ingabo ibyo ntabwo birimo ngira ngo abasirikare bo mu Rwanda batsinzwe kubura politike nyayo nibyo ngibyo nasobanura niba rero barafashe ubutegetsi nta zindi ngufu bari bafite uretse kuba barishingikirije igihugu cya Uganda. Nyakuba Faustin ugize uti abasirikare b'u Rwanda nubwo batari bafite byinshi
ntabwo batsinzwe kubera kubuda ibintu batsinzwe kubera politiki yari mu gihugu iyo politiki yatumye ingabo z'u Rwanda zidashobora gutsinda urugamba yariteye nibyo koko ni ikibazo cyiza cyane kubera ko tuvuye nko mu kwezi kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu kwa kane kwa gatanu kugeza mu kwezi kwa gatandatu mwaka wa 1990 ntabwo nyina n'inzuko nzajya muri politiki ariko abafaransa nibo bashobora kubisobanura neza kubera ko ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu habaye inama y'ibihugu bya Afurika n'Ubufaransa bibera ahantu bita La Bole ubwo ni mwaka w'igihumbi 1990 La Bole Perezida Mitterrand ati mwebwe mw'abanyafurika mwe mutegeka ibihugu byanyu imfashanyo Ubufaransa buzakomeza buyitange ariko ntabwo buzongera kuyitanga gusa mwebwe mutazanye demokarasi mu bihugu byanyu nibyo bita liaison muri politique byo cyangwa mu cyongereza ngo ni linkage abandi bati ntabwo tuzabikora abandi bati tuzabikora nyina ngo president Habyarimana yabaye mu bambere rero bemeye iyo politique yashakaga na France mwibuke ko ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa karindwi ubwo yaramaze icyumweru avuye La Bole hafi ariho bakoraga anniversaire ya kudutema 1993 akaba ari umunsi mukuru wabaye bakaba ari no umunsi wa independence icyo gihe nkuko ikigarungo bakora ku itariki ya kane z'ukwezi kwa karindwi buri mwaka perezida Habyarimana yavuze yasomye diskuru ihambaye cyangwa se ikomeye aho muri 90 muri 90 ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa karindwi niwe yavugaga ati ibintu bigiye guhinduka tuzahindura constitution mbese dukuri ibyo yise mu gifaransa ngo ni ajournamento bashatse abantu bazi iby'amategeko barimo witwa ministre Karimera biza no gutuma mwita izina rya rukusanya kugira ngo ufungiye arusha bityo constitution irahinduka hemezwa ko hazabaho ibintu bya demokarasi amashyaka menshi rero twabigiyemo tubijyamo ndetse tunatinya kuko nk'abantu iyo nkunze kuvuga abantu nka 33 ngo basinye bavuga ko bashaka iyo demokarasi kandi bagashyiraho n'amashyaka twari twatanze impapuro tuvuga ko tuzabona abantu 300 ariko abantu baratinya hasi 33 gusa bityo rero ndagira ngo wenda mbihine iyo demokarasi yaremewe yemerwa na perezida Habyarimana ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi ni ukuvuga hashize amezi atatu hafi inkotanyi ziba zirateye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 90 disikuru yakozwe ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa karindwi mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 90 ibyo ntabwo mwabizi ntabwo mwari mubizi ntimwatekerezaga ko bazatera ninde wari ubizi nkatwe twagiye mu mashyaka ntabwo ibintu twari tubizi niba hari abantu bari ku butegetsi bari babizi ariko ngira ngo hari babigize nk'ibikino cyangwa se bakumva ko bazatera ingenzi nk'iza kera bakazihinda ibyo rero twebwe ntabwo twabimenye ari uko inyenzi ziteye arizo nkotanye nibyo ngibyo twabimenye ari uko ziteye ubwo mugiye mu mashyaka mushinze MDR mwebwe ibyo rero noneho icyo nshaka kuvuga ni iki rero kuva ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi inkotanyi ziteye numva ko ariko ni ukuvuga ibyumva ikigeze imbere siko nabyumvaga perezida Habyarimana yakomeje gukurikiza ibyo abafaransa bamubwiye ko agomba kuzana demokarasi mu Rwanda abafaransa bamwemerera ko nabo bazakomeza kumufasha guhangana n'inkotanyi bafasha ingabo z'u Rwanda ariko nyuma ntabwo ariko byagenze nicyo impamvu nkubwira rero ni abasirikare b'u Rwanda ntibatsinzwe kubera ko babuze amasasu cyangwa se babuze ibindi ubutwari kurengera se igihugu n'ibindi nk'ibyo bari babifite ariko ngira ngo iyo politiki ya demokarasi twagiyemo yatumye habaho confusion itangira mu kwezi kwa kane mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1992 kandi intambara igikomeza dushyiraho ubundi buyobozi noneho bwo guhangana na perezida wari ku butegetsi wari wabimenye no gutegeka wenyine decision ntizifatwe na perezida gusa zigafatwa ndetse na minisitiri w'intebe ibintu bivugira iby'amasezerano yarusha kubera ko byo biteye agahinda nkaba nibutsa ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 11 mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1992 perezida Habyarimana avugira mu ruhengero avuga ati ayo masezerano bajyamo bakirera atashobora kuzahinduka ibipapuro
ibyo yavuga nibyo kandi nyina ngo bivuganye ikintu cy'ishavu n'agahinda kubira iki kubera ko ibintu byagiye kunego byagiye kumvikanwaho ibyinshi byagiraga rushawe atabizi ibyo bintu byagendaga n'amashaka atabizi gouvernement uko yabyigaga nta muntu wakwereka document yari iriho bavuga bati ibi byabaye rabure ibintu bizajya kuba negosiye arusha ni ibingibi president premier ministre le gouvernement yabihaye umugisha oya babwiraga ministre w'intebe bati bon dore bizajya kudiskitwa bizajya kumvikanwaho kije byakozwe n'inkotanyi mbese no kuvuga uburenganzira bw'ikiremwa muntu ukuntu bazagabana ubutegetsi n'ibintu nk'ibyo ibintu byakozwe n'abazungu bashakaga ko ngo habaho partage du pouvoir kugabana ubutegetsi bityo rero nkaba nibwira ko kudafata ibyemezo bifashwe abantu babyumvikanyeho bigafatwa bamwe bagononwa byaba ibyo kurwana byaba ibya diplomasi byaba n'imiyoborere y'igihugu ibi bintu byatumye igihugu gitsindwa nesura urambwira yuko uwajyaga ku muri negotiation arusha yagendaga atajyanye ubutumwa bwa guverinoma yagendaga ajyanye ubutumwa bwa ministre w'intebe kuko birazwi ko mu majoro byagiraga aho bagakomunikana kuri telefone none reka maze gusobanure urugero nkunze gutanga ni bimwe bakunze kunyitirira ngo twagira mu ngufu se ngo yishyize mu masezerano yarusha yewe sinigeze nishyira mu masezerano yarusha duruko byagenze inkotanyi zimaze gutera ku itariki nyirango ya munane z'ukwezi kwa kabiri 1993 zikagarukira irutongo abantu bakaza bageze kuri miliyoni bagajya muri Nyacyonga ibyo ntibizazibagirana mu mateka y'u Rwanda byasabye rero ibintu bikomeye cyane kugira ngo inkotanyi zitaza ngo zifate Kigali zibifashwe mu na Uganda birumvikana biza kuterwa nuko abafaransa bakomeje kujya babwira abantu bati nimutitonda ibintu igihugu gishobora gufatwa baritonze bageze aho ngaho basaba nuko ingabo za FPR arizo z'inkotanyi zihagarika aho zihagarikiye rero habaye ikintu kimwe ngira ngo abantu bumve habaye ko inkotanyi zikora pression sinzi uko umuntu yayita mu Kinyarwanda ko abafaransa bava mu Rwanda Habyarimana ubwe ntabwo yari kwemera ko mbese mu by'ukuri abafaransa bava mu Rwanda ntabwo yari kubyemera byo ni ibintu tuzi yarazi ko abo bafaransa bamufitiye akamaro na president Mitterrand ntigeze abihakana avuga ko yari yemeye kuzafasha ingabo z'u Rwanda kugeza igihe inkotanyi zidashora na busa ko zafata igihugu ariko inkotanyi zo zaravuze ko abafaransa bagomba kugenda bakora pression hose kugeza igihe ministre w'intebe wari uriho mu Rwanda yarinde icyo gihe yari ministre Nsengiyaremye Dismas ari nawe watangaga amabwiriza yabajyaga ni ibintu bizwi reka nguhurugira kuri icyo cy'amabwiriza ejo kitaza no kwibagirana twebwe amashyaka twakoze memorandum y'amapaje 18 harimo abantu b'abahanga nka bagatabazi harimo banza murambaho harimo ba metre ngango dokima nziza yerekana uburyo bagomba kujya banegosi bwari muri 1993 tujyana kwa ministre w'intebe tuti dore rwose kuko ibintu biragenda biba akavuyo byaba byiza ko iyi memorandum wayisoma kabiri bizayikurikizwa abazi muri primature ni bake cyane ariko hari sari nini cyane aho twari twicaye ministre bwo yabicaye nyina ahantu h'ubutegetsi yarafashe iyo memorandum yasabye arayifataje kunya mu kirere atubwira no gusohoka ko tutaza kumuha amabwiriza mu byo gutegeka kuyobora igihugu ari twe twamushyizeho ati nimusohoke ubu twarahosohotse umuntu wanze gusohoka n'umugabo w'intwari witwa Mugenzi asohoka nyuma yacu ariko akubise ingumi ku meza avuga ati tuzakuvanaho nizo twagushyizeho tuzakuvanaho iyo furaze ndayizi bityo rero abijugunyire yari avuze ko atazarakomeza aza kumvikana ko n'inkotanyi ko we ahurira na Kanyarengwe Dar es Salaam baragenda Kanyarengwe yari chairman wa RPF baragiye icyo gihe basinya ikintu bise ngo ni confidentiel Sengiyaremye yari basinya ko ingabo z'abafaransa ziva mu Rwanda byageze mu bufaransa bimenye nta n'ibyumweru bitatu byari byashira nganira n'abantu b'abafaransa bati mitira yarabibonye akubitwa n'inkuba ahera ko telefona perezida Habyarimana
ese byagenze bite ubwo guverinoma yanyu yemeye ko tuva mu Rwanda turava mu koko ubwo ntabwo tubuzabatererana ariko nyine ntabwo ariko twabyifuzaga iyo yo namateka kandi agomba kwandikwa gutyo ariko niba baravuze bati twebwe twumvikanye ko abafaransa bava mu Rwanda no kuvuga ko Musenge yaremye ministre w'intebe nawe bamwemereye ko bazashyira mu masezerano ya Arusha izina rye bitavuye muri guverinoma nimuvuga rero ngo bitanyuze muri guverinoma ntago byanyuzemo ibyo kwirukana abafaransa ntibyanyuzemo ibyo gushyira izina mu masezerano ya Arusha ntibyanyuzemo bukiye nibwo amashyaka ateranye na president arabyemera ko amashyaka aterana twemeza ko mu ministre w'intebe twarishyireho tumuvanaho niyo cyateye rero ni ntugunda mu ishyaka ryacu ngo twagira mu ngweremeye ngo ko ministre w'intebe avaho ariko niba hari abanyarwanda bumva ko uwo mu ministre w'intebe yagombaga kugumaho abo sabanje je numvaga agomba kuvaho hakajyaho mu ministre mushya wumvikana na president wa republika bagakora ibintu mu mucyo je nuko nabyumvaga ubwo ko mwajyaga muri ibyo rero ndibuka rimwe Nsengye yarimye nyine navuga ngo ingabo z'u Rwanda ngo nizishoka ibishanga ngo zive muri iyo ntambara ndumva icyo gihe nacyo cyarabayeho wenda biri muri ibyo ngibyo uvuga uti politiki yo mu Rwanda niyo yagize uruhare rukomeye cyane mu itsindwa ry'ubutegetsi bwari buriho birumvikana ngira ngo niba nibuka neza hari igihe abasirikare bize kusana bijujuta bavuga ko hari ibikorwa batabyemera ngira ngo hari ku gisenyi hari iyo gihe we nkaho yavuze ati mureke dusobanure neza twumvikane nako kubyo bashaka turebe igituma bakora biriya yavuze ati nibashoka ibishanga ariko kubera iki rero nuko era kuyo politike yakorwaga icyo gihe itari concerté ministre w'intebe wabonaga se nufite ingufu kuryo atumvikana na president numva ntabisobanura birebire ubwo abandi hari abandi bazi gusesengura wenda bazabisobanura abandushe ariko jyewe ni kimwe mu mpamvu nakwemeza ko cyo cyatumye ingabo z'u Rwanda zitsingwa ariko hari n'abavuga ko uko opposition yari imeze icyo gihe nk'ubu ndibuka habaga imyigaragambyo hafi buri munsi y'amamodoka ndetse hari amamodoka amwe namwe yamenwaga nimvugo mwajyaga muvuga ngo nava impundu zizavuga yego rwose ku buryo nyine umuntu yibaza niba icyo giye koko amashyaka yagiyeho yarakuze bihagije byo kuba bayobora igihugu kandi cyari kiri mu ntambara nungire mbivugire kuri radio yanyu cyangwa se radio television nuko nabivuze ubwa mbere babwira ko ikosa Habyarimana yakoze ari ryo kwemera ko amashyaka akomeza imirimo yayo mu gihe cy'intambara mbabwira ko yarwanye kuri front ebyiri front ya politique na front y'intwaro ni ukuvuga y'intambara mu byukuri ntabwo byari gushoboka birasaba ingufu zidasanzwe icyagombaga gukorwa wahubwo bavuga uti eske mwari kubyemera icyagombaga gukorwa ubu ngiye kubaza niba hari ubwo mwabimusabye muti tube duhagaritse amashyaka tubanze turwane intambara turimo akabyanga ntabwo ibyo ngibyo wabisaba kuko ibyo byasabwa n'umuntu ushaka guhinyuza ubwira president ko ntambara gafite we ubwe rero agomba kubitubwira kandi kumvikana n'abari bemeye ko bazamushyigikira nicyo kintu cyabuze ngira ngo abafaransa nabo bafite mu ruhare kuko iteka barazaga ngo ni mwemere ngo igihugu cyangwa indi gishobora kuzafatwa mwemere bya demokarasi umudirekiteri witwaga Diju ngira ngo niwe warashinzwe ibibazo bya Afurika icyo gihe akaza akabitubwira asa no ku ngufu ko tugomba gukomeza ibi bintu bya demokarasi ko iby'intambara bafite ukuntu bazabyorganiza inkotanyi rero zo ziza amayereza zivuga ziti none abafaransa nibagenda tuzafata igihugu nibyo ngibyo nkaba nibwira ko habaye amakosa mu buryo bwo gufata decision amashyaka yo twebwe twari abantu twumva ko natwe twajya mu butegetsi cyangwa se tukabufata kandi twari tumaze gushyiramo guverinoma urabyumva ntabwo twari kwemera ko tuvamo dutyo ariko ibaza kubidusaba nyira ngo byari kwemerwa ikindi rero iyo bintu bakunze kubigarukaho cyane ni nabyo ndangirizaho ngo bararirimbye ngo navaho ngo impundu zizavuga ndagira ngo nibutse ko Habyarimana yemeye ko hajyaho demokarasi ariko mbere yuko yemera ko hajyaho demokarasi yari umudikitateri ikindi abana bahimbye iyo ndirimbo ntabwo bari bazi ko byahinduka ku buryo abantu bajya baza bagafata ubutegetsi nk'uko twabufashije hariho amashyaka
arwanya ubutegetsi bwari mu ishyaka rimwe rukumbi. Kuba rero barahimbye iyo ndirimbo ntabwo bavuze ko ngo napfa. Impundu zizavuga ntabwo igeze abivuga. Kuvaho no gupfa biratandukanye. Ibyo nibyo. Ubwo rero hari wari urimo uvuga uti abafaransa barabizi, abafaransa bagerageje kugira ngo bakomeze kutwumvisha ko tugomba gushyiramo kugira demokarasi mu gihugu cyacu. Ariko ejo bundi Perezida Kagame ubwo yari ari no mu Bubiligi yavuze ko abafaransa bafite uruhare rukomeye muri jenoside yabaye mu Rwanda. Kuba ari uriho abafaransa babifitemo uruhare. Perezida Kagame agira ibintu yivugira gutyo kugira ngo arangaze ibya politiki mu gihugu no kugira ngo yerekane ko ari umuntu w'igitangaza. Abafaransa ntawavugije abafaransa kurusha Kagame. Ariko reka tujye kuri icyo kibazo. Ibyo yavuze ni ikinyoma. Nongere mbisubiremo, ni ikinyoma rimwe, ni ikinyoma kabiri, ni ikinyoma gatatu. Ndi kuki rero. Abafaransa bavuye mu Rwanda inkotanyi zimaze guhagarika imirwano yazo 1993 nk'uko nakubwiye ngira ngo hari mu kwezi kwa kabiri cyangwa gatatu kwa kane. Ntabwo abafaransa rero bagumye mu gihugu nk'uko bari barimo mbere, niba harasigaye n'abasirikare bake ngo basinzwe ibya renseignement cyangwa se iby'ubutasi nk'uko numva bamwe babyitwaza, ntabwo rero cyatuma ajya kuvuga ko abafaransa ngo bateguye jenoside noneho ngo bayishyira en exécution, no kuvuga bayishyira mu bikorwa. Ibyo bintu ni ikinyoma. Yaba bivana kukize niyo gituma bivuga. Icyatumye abivuga ni ikintu kizwi ku iteka himba utuntu nk'utwo ngutwo abantu bagahurura abamufasha nk'abo ngabo binjije mu bya politike batari n'abanyarwanda nk'abo ba Clinton, ba Tony Blair, ba Rick Warren bose bagasimbuka bati wa wundi wahagaritse jenoside yavuze ibintu nyabyo. Reka mbitinjije kuko politiki y'u Rwanda ntabwo bayindusha. Icyatumye abivuga rero ni iki? Nuko mbere yuko ajya kubonana n'ikinyamateka cyitwa Jeune Afrique kandi atangamwe amafaranga 350,000 by'amayero kugira ngo bamuvuge neza, yaratangiye abafaransa nako bari batumije abantu barimo Del Ponte wazategeka urukiko mpuzamahanga bamubujije gukora nkete ku rupfu rw'abanyarwanda bishwe n'inkotanyi mu Rwanda, bamubuza no gukora nkete ku buryo Perezida Habyarimana na Perezida w'u Burundi bishwe. Ibyo abo bita community international bamuhagaritse, ariko tuvuge ko ari abanyamerika, urumva. Hajyayo umuntu wo muri RNC ngira ngo ni koloneli Micombero, abo bombi bafashe ijambo aho ngaho n'umugabo rero si umugabo nawe ni umuntu wo muri RNC, ni umusirikare mu majoro witwa Rudasingwa Theogene, ubu ngubu akaba ari umushingwabikorwa w'ishyaka RNC. Nawe yaravuze muri iyo nama nubwo yavugiye kuri mu bya video conference, ariko baravuze ari Del Ponte, ari Colonel Micombero, ari Major Rudasingwa, nta n'umwe waciriye Perezida Kagame akari urutega. Hehe mu Bufaransa, hehe se kandi muri batima ya Sena, ni ukuvuga mu nzu ya Sena. Ubwo urumva ko kuri we ntabwo byumvikana ko baha urubuga rwo kuvuga abantu bamurega, kandi noneho ngo barunze ubumwe. Yaba batereka mbajanjagurira ahangaha birangire, mvuge ko bateguye jenoside, mvuge ko banayishyize mu bikorwa. Bayishyira mu bikorwa bate? Abantu bakomeje kwitwaza ngo ibya bisesero ngo abafaransa ngo barahavuye ngo abantu bara. Ariko kuki batibuka ko abo bafaransa bagiye Nyarushishi muri commune nako muri prefecture ya Cyangugu bagakiza abatutsi bari bahari barenze 10,000? Nukubira iki? Ntabwo rero numva ko ibyo yavuze ari byo, ibyo nta gaciro nabiha. Nawe kandi arabizi buriya ntugire ngo azi ko yabeshye, n'abafaransa bazi ko yabeshye. Ariko komeza kubeshyira abafaransa ngira ngo ni ugupingana nabo. Ubwo hari igihe bizagira aho ngaho abafaransa nabo bavuge ko ibyo avuga batabyemera. Mu byo twavugaga mu kanya bishobora kuba byaratumye nyine abasirikare b'u Rwanda batsindwa cyangwa se ubutegetsi bwariho butatsinda intambara, hariho abavuga ko muri icyo gihe hariho n'ikibazo cya Kiganduga, ndetse yewe ngo hakaba ariho bigita abanyenduga bari babajwe n'uko ubutegetsi bwa Habyarimana bwa bwarishe abahoze mu butegetsi bwa Kayibanda.
icyo kibazo kiganduga kuri wowe ku banyarwanda ni ikibazo gikomeye n'ubugishobora kuba kikurikirana abanyarwanda ubu ngubu nibari urukoshaka ko nyisubiza gutyo nagisubiza amagambo make navuga ko ikibazo kiganduga mu byukuri nibari ababigitekerezaho nuko arabaswa nabaswa mu bya politika abanyarwanda bagomba kumvikana ibyabaye mu Rwanda ni ibibazo bikomeye cyane bisaba ko abanyarwanda bashyira hamwe kugira ngo ntibabihishe babivugeho ari ukuvuga ko kugirikiranye n'ubutegetsi ngo hari intambara y'abakigana n'abanyenduga muri iki gihe byo barabishye kuko icyo abanyenduga n'abakiga bapfaga mu mwaka w'1973 byari ubutegetsi ahubwo bibibagiza ko ubwo butegetsi nabo babwambuye abandi kandi abo ngabo bari vigilant barimo bareba ku buryo nibwira ko hataza ko biriya bintu byo 1973 abantu barwanira ubutegetsi barwaniye bakabusangira none bakaza kubushwanyaguza byatumye abantu bo hanze cyane cyane abari mu nyenzi kandi zari zigihari 1973 zivuga ziti karabaye tuzategura intambara kandi igihugu tuzagifata ese ikikubwira ko ibyo byabaye 1973 byakozwe n'abantu bari mu gisirikare gusa niki harimo nabandi cyane cyane bakoranaga na Mobutu batanga amanama yuko igihugu gishobora gufatwa n'ibindi nk'ibyo Mobutu nawe akaba atari yaribagiwe ibyo yakorewe ngo shukarama nyura icyangugu gushukarama n'umubiri yigeze gufata Kongo avuga ko yibereye president de la republique Mobutu nawe ngirango yamushubije muri discours nashaka kuvuga hano avuga ko umuzungu yimprovije akaba president de la republique ngo yaza kubikora iburaya ngo bari kuvuga ko ari fu ko ari umusazi urumva se donc ibyo bintu n'ibintu abana bagomba kumenya bakabyigaho cyane intambara y'abahutu ubwabo ni ukuvuga ngo babakiga n'abanyenduga habaye za conflit izo za conflit ni ukuvuga ubushyamirane zituma baza gufata ibyemezo bitari ngombwa muri kiriya gihe aho bagomba kugira ibanga ry'ubutegetsi ntaryo bagize ari ukuvuga ngo bakomeza ubu ngubu barwana ngo n'ibintu byaba baringa ngo bajye bakiga n'abanyenduga ni baringa jyewe niko mbibona bapfa ikisi kuki bapfa ubutegetsi n'ose ubu ngubu barabufite ko niyo batabufite aho byagombye kubashyira hamwe kugira ngo babe babugira barumutse barwana byabari baringa nuko byabari n'ishyano ndetse kuko nk'ubu nkamwe nk'ayo magambo kiganduga abakiga abanyenduga ubundi nkeka ko wa mugana ni politiki yabizanye ariko ku rukiga atari urwo bavuga nyine muri politiki hari uturere twitirwaga urukiga n'akarere niba atari komine niba atari umurenge umwe witwaga munduga ba ibyo ngibyo si ni rwandondora nta karere nakamwe katagira urukiga iwacu rwari ruharaho bahinga amashaza hafi ya za Nyungwe cyangwa se hafi ya za Mibirizaho nize ubwo namwe nawe uri umukiga noneho ngewe sindi umukiga ngewe kuko ndi hafi y'ubugarama n'ahantu hari ibibaya nta misozi miremire ihari kuki se kitwa we kandi uvuka nyine ku musozi witwa urukiga ngewe nuko numva hari province yigeze kuba mu Rwanda bitaga urukiga sinzi umushefu wawe yo yaruhuhe ngira ngo ni hafi y'indorwa simpazi gusa nahariya muri Uganda haba ahantu bita urukiga numva atari igitangaza ariko uzarebe ni imisozi miremire iyi misozi miremire rero nta misozi ireshya n'imisozi yo mu Ruhengeri uko mbizi hari ibirunga cyangwa se yo ku Gisenyi akaba ariyo mpamvu ntabwo ari bimwe by'amagambo buriya ni ukubeshya ikindi rero mu Ndugaho hari za province yiswe Nduga ibaho natwe iwacu twebwe mu Kinyaga yo warengaga ishyamba rya Nyungu waba uri ku Kibuye waba se uri Kibungo icyo gihe utari mu Nyakinyaga twakwitaga umunyenduga n'umunyagisenyi n'umunyaruhengeri twamwitaga umunyenduga ni ibintu rero bitandukanye ntabwo numva biriya bintu byagiye biteranya abantu kuko ikibateranya si icyo ngicyo ese kuki noneho wumva abo banyenduga 1569 bashyize hamwe kugira ngo barwanire Repubulika baba batabanje gucagagurana ngo n'abanyenduga abandi ngo n'abakiga no kubera iki ko nta n'uwabivugaga ibyo bakiga nabimenye niga muri universite uri kanada ntabwo nzi ko ibyo bintu bibaho ngo abakiga nibo benshi n'abasirikare abanyenduga ngo nibo benshi muri administration ni ukuvuga mu buyobozi bw'igihugu abakiga bati twebwe noneho ubwo abasirikare ariga biriya bya gisirikare mujye mubireka ntabwo kuva Amini afashe ubutegetsi muri kariya karere umusirikare wese wari ku butegetsi muri kariya karere yumvaga yafata ubutegetsi baba ba micombero banamufashe imbere bukiye muri Kongo bamubutu babuhawe n'abanyamerika bamaze kwicara umumba abo mu Rwanda nabo barabufashe kuko babonaga nta handi hasigaye umusivili
atari mu Rwanda gusa nibyo nta bindi rero najya mu bya bakigana abanyenduga niba koko abari ku butegetsi muri 2013 kandi koko bakoze amarorerwa bisha abantu ntabwo rero numva ko ibyo bintu byakubagirana mu mateka ngo babifukirane nuko byemera bikaba amateka ya politique ariko tugakomeza ubumwe bw'abanyarwanda cyo nuko mbibona ye burakoze mu makuru yandi amazi iminsi avugwa najyanye n'ibyo mwagerageje gukora byo kunga byo kugira ngo mushyire ingufu hamwe zo kugira ngo murebe ko abanyarwanda basubize ibibazo bajya babaza igihe bazatahira ibintu bizabera byiza mu gihugu cyabo cy'u Rwanda ibyo mwagerageje gukora rero mwashyizeho ihuriro mwise CPC muri iryo huriro hakaba harimo na FDL amakuru FDL ageze amakuru ya FDL ageze amakuru ya FDL ndumva ari meza nigeze kubikomuzaho ntabwo twakomeza kugwa mu mutego w'abashaka kudushyira mu kintu cya gikoloni nibyo se ko ngo babagiye kwamburwa intwaro nikamanze mbibisobanura ugatuya ntabwo dushobora kwemera politiki ya Kagame yo gufata abantu bose bari muri Kongo na abajenosidere abo bantu bari mu mashyamba n'icyo kibazo nanye barakimbarije ngo njya mvuga ko ngo harimo abajenosidere ntabwo mvuga ko harimo abajenosidere je mvuga ko abajenosidere ntabwo bashinze Kagame abajenosidere kuva twashyiraho urukiko mpuzamahanga urwo rukiko rugomba gukora ankete zihagije zikamenya abantu b'abajenosidere bari muri aya mashyamba ariko ntibafate abantu ngo bakore ikintu kimeze nka bya bita ngo ni intera rukomatanyo ngo abantu bose n'abajenosidere Kagame akajya kubahiga nk'uhiga impongo cyangwa isha uko bishatse ngo ni kimyaho ya mbere ni kimyaka kabiri ngo niki akagenda akafata ubukungu bwa Kongo akazikura yitwaje kujya guhiga ngo abantu ahubwo ntakongera kujya guhiga abantu ntabwo abantu ari inyamaswa none rero bavuga kuti ibyo bigeze twebwe twasanze hari amakuru kandi azisengurwa ko hari hagati y'150,000 n'200,000 by'abanyarwanda bari muri kariya karere abantu si inyamaswa abantu ntabwo bagira ibitaro ntibagira centre de santé ntibagira dispensaire ntibagira nibura n'abamagendo babatera inshinge ntibagira na za chapelle bashobora gusengeramo nta kintu bafite ntabagira amashuri bakigira munsi y'igiti abantu babigisha rufabe nabyo ku buryo budashobotse abavutse mu mwaka w'1994 bamaze imyaka 20 nuko bira iki aho bantu twabaherera Kagame ngo ni inyamaswa ze agomba guhiga tugomba rero guhaguruka ni nayo mpamvu yatumye tuvuga tuti ibyo dushakira Rwanda ibyo dushakira amahoro nako urwanda dushakira amahoro nitubaze turushakira abantu bimunze mbere na mbere abo bari muri Kongo nabandi nkatwa ari mu bihugu bitandukanye byaba iby'uburaya byaba iby'Afrika cyangwa se bya Aziya dushyire hamwe ariko turebe ukuntu twatahe wacu kugira ngo tube mu mahoro niyo mpamvu rero tutashoboraga kubikora na FDL itari none ngo amakuru yayo nuko ku itariki ya 30 z'uku kwezi kwa gatanu mwaka w'2014 FDL zemeye gufasha intwaro hasi nizimara gushyira intwaro hasi hari ibindi bizakurikiraho ngaba nizera ko Perezida Kagame atazavuga ngo washyize intwaro hasi ngo nibashorererwe nk'amatungo intama bavanye mu masoko cyangwa se ihene cyangwa inka ngo batahe mu Rwanda hari za condition ni ukuvuga ko hari ibyangombwa bigomba kuzuzwa mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo abantu batahe nabo abantu bataha ngo kugira ngo bazajye kwahurwa niba ari mukono iba ari hehe imutobo ngo bigenge ukuntu ngo bigo bita ngo ideology ibyo ntabwo ibizakorwa nibyo tuzasaba mu nama rusange hakabaho andi masezerano atuma abanyarwanda babana ntabwo twashobora gutegeka n'agatsiko kavuga Kongo kahagaritse jenoside gusa none ukakiba Kongo kakica abanyekongo kakica abanyarwanda kakomeza kunigira abantu mu mahoteli no kuza kubahiga i Buraya no ibyo bintu bigomba guhagarara tumfite rero ibyo tuzumvikanaho nidutabyumvikanaho ntawe ni umuntu uzabisobanura kuturusha uwabisobanura kuturusha n'umwe n'ufite ubutegetsi ubungubu niba uzavuga impamvu atumvikanye n'abandi nibyo none se ibyo guhuza ingufu za opposition byo mubigeze hehe ingufu za opposition tuzigeze hehe nyine dufite CPC ahubwo wari kumbaza uti nta bandi bantu batari baza muri CPC kandi nawe urabizi uretse ko umbaza wigiza nkana kugira ngo mbone uko mbisobanura
twatumiye amashyaka 10 amashyaka 10 ane ntiyashoboye kuza reka nyisubiremo ntabwo ishyaka rudi ryaje ntabwo ishyaka CNR ryashoboye kuza ntabwo ishyaka RNC ryaje nibayo nini ishyaka rya kane FDU yaraje ariko ivuga ko nta byemezo izafata bityo rero amashyaka twahuye turi atandatu igihe cyo kuvuga ko dushyizeho CPC bamwe bavuga ko batisuganya ubu barakisuganya kandi ndemera ko bazaza uko twateranye turi batandatu tugashyira hamwe gusa hari amagambo nigeze kuvuga kuri FDU y'abantu ngo ntibayashimye kubera ko bari batwemere ko nibajya muri kongere ari kongere yo guca amanenu mbese bakaza tugakomeza nk'uko bari baraje mu nama zose ntibaje ariko nkaba mbyumva kubyumva rero nuko bavuga ko bafite ikintu cyihuriro bari hamwe na RNC cyane cyane n'amahoro progress congress people bityo rero nyirango baze kuza bonyine igihe bazumvikana ibinyibyo ngo nibyo nise visa ariko byateye imvururu ku buryo udashobora kumva ko nabaneguye ko ntabwo nabaneguye ngiye mvuga ibiriho n'uko bari badusezeranije ko batazaza yewe gusa reka mbivuge nk'umuntu mukuru wari watumiye ntawe duheje kandi koko n'ibyo bintu byarababaje ntabwo nabivuze ari ukubanga nabivuze ahubwo ari ukubaha icyubahiro niba warumvutse ntabahaye icyubahiro gihagije ibyo bimbabariremo kandi ndabategereje rero mu by'ukuri nk'uko twari twabisezeranye nyakubahwa Faustine mu mwanya twavugaga nyine ibyo mwagejeje gukora kugira ngo muhuze ingufu z'abavuga ko batavuga rimwe n'ubutegetsi ariko icyo twakurikiye nuko hari amashyaka atatu harimo irya nyakubahwa Faustine RDA Rwanda rwiza harimo irya ide rya Murai Polin ndetse na PS Imberakuri nishyize hamwe mu migambi mwavuga mufite nuko mugomba kuvuga ko na FDL mugomba kwishyira nayo muri urwo rugaga niba itanarimo igomba kubirimo nk'ubu mumaze iminsi mukora amanama yo mwicaye muvuga iki kuri FDL ubutumwa mugeza kuri FDL wabumeze bute iyo twicaye na FDL igomba kubihari ubundi kuko turi ku warisi imwe reka misubiremo kuko ntabwo dushaka ko abantu bazagira confusion icyambere twe tujya muri coalition twasanze hari amashyaka abiri yitwa FDLR n'ishyaka PS Imberakuri ku buryo batari baragaragaje ko bari hamwe bafite ihuriro bakorera muri yitwa FCLR ni ukuvuga ngo Front Commun de Libération du Rwanda urumva n'amashyaka abiri twebwe muri RDI twahuye nayo nk'inshuro eshatu aho twabikoreye si ngombwa ngo hamenyekane gusa bamenye ko ari muri Afurika tuza kwemeza none uko twakorera hamwe tuba tubaye atatu bituma none nza gutumiza andi mashyaka kugira ngo dukorere hamwe twese tube ini coalition tube mbese impuzamashyaka ikomeye iyo turi hamwe rero tuvuga ndavuga amashyaka yemeye gukorera muri CPC akenshi dutumira n'abantu bo muri FDL ariko kubera ko rimwe na rimwe bataba abantu banaboneka bafite intumwa bohereza amanama twagiye tuyakorana n'intumwa zabo ariko na IDL muri kumwe na IDL turi kumwe ni ukuvuga muri CPC mu by'ukuri ntabwo CPC igizwe n'amashyaka atatu gusa harimo na UDR icyo navugaga nuko tujya gutumira nuko ayo mashyaka atatu twebwe twari twarumvikanye ku buryo twakorana ariko aba bari atandatu tubundi twatumiye 10 ideri yaje kwiyongera kuko Dr. Paul Murayi yabonye ari stage adusaba ko yazaza gukurikira turako mu by'ukuri nta mabanga arimo agarakomeza arakurikira ariko ntiyashoboye kuzana n'ishyaka rye yageze aho ngaho ashyiraho ishyaka rye twemera ko twakorana bityo rero ibintu twiga cyane cyane kuko ntabwo ari ibyo kugira ngo tujye gukora politiki mu Rwanda iryo si cyo kintu kibanze tugomba gukora politiki ariko abanyarwanda bose bari hanze mu by'ukuri batahutse ab'ingenzi reka nongere mbisubiremo n'abantu bari mu mashyamba ya Congo abantu muri FDL ikibazo cyabo mu Rwanda hari hose yagombye kukiga kugira ngo yumve ibyo ari byo nuko abantu bakomeze kwitwa abicanyi bose ariko
nagira ngo bagire kuhaje bumve ko atarabicanye abana bavutse mu mwaka w'1924 na 1994 bumve ko yageze mu myaka 20 ubu ngo abandi baje bafite imyaka 8 nabo bari muri abo ngabo abo bantu nibo benshi bageze ku 200,000 nuko uvuga iki rero intambara turwana ya politique niyo kugira ngo bo batahe ntabwo rero bagomba kwiheba ngo bazongera ngo bahigwe ngo bazangira ngo bavuge ko ari abantu bagomba gutaha bakajya muri za prison cyangwa se bakajya kubi mutobo nk'abantu baciwe n'abanyarwanda kimwe natwe n'abanyarwanda kimwe n'abari muri Zambia cyangwa se bari muri Malawi cyangwa se bari muri za Canada tuvuge naho mu bigi no muri Etats Unis nubwo ari mu mashyamba bose abo harakani kakarusho kuva muri 1996 abantu bahigwa baremeye bakora ikintu cya resistance buriye kugira ngo barwane ku bakecuru barwane ku batishoboye bose bwo kujya bahigwa abo rero Kagame ntashoboye kubatsinda nicyo kintu kibanze umuntu yavuga nako cy'ingenzi cya kabiri habayeho za kimya 1 habaho za kimya 2 habaho gufatanya kw'ingabo z'u Rwanda n'ingabo za Kongo ni ukuvuga RDC abo bantu na nubu baracyahanyahanya baracyariho ni gute se twibwi niba tugiye muri politiki twavuga ko tubirengagije ahubwo ngo tubashyigikire turashyigikiranye nabo tuzabarwanira ishyaka igihe cyose bizaba dufite imbaraga tuzabavuganira mu buryo bwa diplomasi tuzabavugira ko bagomba gutaha iwabo mu gihugu bagataha mu mahoro kandi ntabwo bazataha nk'abantu b'amatungo bazataha nk'abanyarwanda batahe bafite ishema bafutahe bavuga bati turajya mu gihugu cyacu kandi tukigende mu twemye nibyo ngibyo dushaka nibyo dushakira FDLR kandi nuva bizagirwaho kuko nibamara gushyira intwaro hasi ibizakurikiraho nibyo kugira ngo batahe wa Rwanda ariko ntabwo bazataha nk'amatungo nongere mbisubiremo murakoze ikindi twavuga muri bihe turimo nuko turi mu kwezi kwa gatanu kwa kane niho abantu cyane cyane leta y'u Rwanda yashyizeho umunsi w'icyunamo ubu tukavuga ko turi mu cyunamo umunsi cyangwa yashyizeho iminsi ijana ahubwo ahari yego yo bo babara iminsi ijana icyo cyunamo wumva kiba ari icya bose kuko ndabivuga kuko hari umuntu watwandikiye tubwira ati hari inzibutso z'abazize jenoside yakorewe abatutsi ngo zihafi kugera kuri 400 niba zitarenze ariko ku bahutu nta rwibutso na rumwe tubona mutabarize twagira mu ngo niba yumva icyo cyunamo n'abahutu bakiyumvamo ibi bintu byazanywe na Perezida Kagame n'abamushyigikiye ni ibintu bakoporoye ku byabereye muri Cambodge bayikoporora naho banyuze iyo za Uganda bagenda bica abantu bateranye uduhanga batubika kugira ngo bazabone ibyo bereka abazungu bavuga ko bishwe na Hobote ibyo ni byo badukanye mu Rwanda ari mu kubyadukana mu Rwanda baza gushyiraho akarusho ntabwo bavuga ko ari abantu bapfuye gusa bavuga ko ari abatutsi abantu bari muri izo nzibutso ntabwo ngiye gupingana Perezida Kagame n'abamushyigikiye abenshi n'abahutu abo bazungu ntibazi kumenya agahanga k'umuhutu n'agahanga k'umututsi ariko biteye agahinda kubona abantu bakorera politiki bakoresheje abantu bapfuye ibyo Kagame yahakana ngo bamwe ngo ni bimwe bita mu cyongereza ngo ni double genocide ngo bivuze napfi ariko kuvuga ko abahutu batapfuye 1994 cyangwa bimwe bita ngo ni abahutu ngo modere ni ukuvuga iki se abahutu barapfuye ni ibyo tuzi bishwe n'inkotanyi abandi bishwe n'interahamwe koko kubera iki kubera ko bari muri politiki idahuye n'iyabo kuvuga ngo urwibutso ngo inzibutso zose ko ari 400 ngo ni z'abatutsi gusa ni ikinyoma kandi turamuke tuvuze ko nabyo ari byo ni ngombwa ko hagomba kubaho n'inzibutso z'abahutu none se bizagenda bite reka duhagarire kuba ari mu mashyamba da ubwo mvamo mu Rwanda bo bivanze ku buryo nzi na bamwe b'abahutu bari ku gisozi bamwe dufitanye n'amasano sinzi n'ibyo nsobanura amagambo abo ngabo bose bitiriwe abatutsi ni ukuvuga ko abatutsi abahutu bamwe bapfuye batarapfa bari abahutu bamaze gupfa b'abatutsi ariko reka tuvugire n'abatutsi abahutu baguye mu mashyamba ya Kongo bageze ku 300,000 umuntu w'umuperezida aryama ate agasinzira yibwira 800,000 yishe ubwe ku mategeko ye ikibeho akibwira 300,000 yishe muri Kongo akumva bo ko nta rwibutso bagomba kugira bivuze bishoboka
nukufuga rero ko kugira ngo abantu bazashyire hamwe bumve ko n'igihugu ari cyabo iyo apartheid iri mu bapfu ikabitangiye no kugira mu bazima igomba kuvaho ntigumeho kandi niba nyirayo yakomeje kuyigundira azavanaho nayo azavanwaho bazagendera rimwe kuko nta munyarwanda ushobora gukomeza kubaho gutyo mu bintu by'agasuzuguro abahutu niba abahutu ntibapfuye abahutu n'abicanyi kuva 1999 kugeza magingo aya nta rwibutso bagomba kugira kuko ntabwo bizashoka nkaba rero ngira ngo ntangirize kuri iki gihe ntidushaka ko duhora dushyamiranye muri ibyo bintu by'abapfuye n'abakiriho Perezida Kagame ubwo FDL ishyize mu gaciro iki gice nacyo gitekerezeho amenye ko abahutu baguye muri Congo nk'uko bisobanurwa na mapping report badashobora kuzagenda bacyo gusa bagomba kugira urwibutso rwabo byanze bikunze aramukata bikoze bizakorwa n'abazamusimbura je nuko mbibona ye urakoze muri iki gihe kandi kuri iyi tariki hari makuru menshi yatambuka mu rubuga kuri rwa internet bivuga ku Rwanda muri iminsi aravuga ngo abantu bazimira bakaburirwa irengero yego yo kumara abanyapolitiki ibyo byigeze bibaho mu Rwanda mwamenye ngiye abantu nsigaye mbona bantege iminsi ngo uriya ngo ni umusaza ariko ndi umusaza mwiza nshaje nzi ibintu yewe ni ukuvuga iki rero tutabishyizemo ibintu byo gushaka kuyizana urwenya ingoma nayimenye n'umwana 1959 Rudahigwa yatanze ku itariki ya 25 ngira ngo z'ukwezi kwa munani niba ntibishye ibyo byose niba tari kuri ayo matariki bambabarire cyangwa se 25 z'ukwa kane cyangwa kwa munani 1959 ubwo nari mfite imyaka hafi 14 ntabwo mu bwana bwanjye nigeze numva ibyo biba mu gihugu nabuse aho bimikiye umwami Kigeri ivururu zarabaye 1959 izo sinazandika ku bwami bwa Kigeri habayeho abashaka ku bintu bihinduka mu gihugu bashyamiranye n'abari ku butegetsi ibyo sinabyandika gutyo ariko sinigeze numva abantu bari giswa nkuko bikorwa ubu ngo abantu bagafungwa mu bintu by'amayeri haba ku ngoma ya Perezida Kayibanda nayo narayimenye haba no kuri deuxième république ku ngoma ya Habyarimana ibyo bintu sinigeze mbibona cyo kuri gisa abantu bakanyigera nuko abantu bavuza kamwe bakavundurura nk'umwe kuko bavundurira mwana Kizito ngo naze n'amapingo hariya acirwa urubanza n'abanyamakuru none ubu ngubu ngo birakomeza niba bikomeza bakavuga ko abantu ngo b'i Kigali babuze twabwirwa n'iki se ababura muri za secteur n'undi byo bita muri za district bagomba kuba ari benshi bazira iki rero bazira ko batemerera ya politique ya apartheid yaje ya ndi umunyarwanda bazira ko wenda bumva indirimbo y'umwana w'umusore witwa Kizito wavuze ko mbere yo kuba umunyarwanda abantu bagomba kuba abantu bakumvikana ayo mahano rero ari mu Rwanda sinigeze nyumva gusa mugani wa babandi biteye ubwoba bizarangira gihe iki uwabirangiza ninde ni nyiri kubizana uwabizanye uramuzi rero nta wundi ni umuntu Perezida Kagame nta wundi ntabwo tuzabishakira ku bandi bantu bandi ku basirikare be ku bandi abasirikare nubaha ibyo bagomba kubahiriza n'ibyo bagomba gukora nta nuwo bica Kagame atatanze uruhusa nibyo ngiye nshaka kuvuga nyakubahwa Faustine Karimigeze kuvuga muvuga amateka ajyanye n'inyenzi ko bagiye babyita bitari byo nibuka ko hari n'ibindi bavugaga ndetse byagarutsweho ku itariki nk'iyi ya 16 z'ukwa gatanu hari mu 2001 hano mu Bubiligi ho habaye urubanza rwa mbere rw'abantu bavugaga ko ngo bagize uruhare mu kwicwa mu yicwa ry'abatutsi icyo gihe rero hari iby'urukiko rwavuze bitaga mu Gifaransa ngo ni appel à la conscience des bahutu bavuga ko yari irimo ngo amategeko 10 y'abahutu ibyo ni ukuri byabayeho ko abahutu bari bafite amategeko 10 cyane cyane ngo ajyana no kubategura kwica inyoko ntutsi
ibyo bivuga ngo byabayeho ubushaka kuvuga ikiso ko amategeko yaba atanditswe yabaye ayo mategeko yaranditswe ayo mategeko yabwiwe abahutu ko bagomba kuyakurikiza amategeko yo uko yanditswe byose twese twarabisomye gusa ikibazo no kumenya abayanditse wabwirwa n'icyo abayanditse se abayanditse bashobora kuba ari bari abazanye ka butindi yo guteranya abanyarwanda nk'inkotanyi zayandika ayo mategeko mu minsi ishize hano haje abantu ngo baje gusobanura ya politike njyana muntu yitwa ngo ndi umunyarwanda aho umuntu w'umusore ibangwa mu parlementaire azana ngo amategeko 10 ngo y'abahutu ngo yatoye Kabgayi Kabgayi unyumvire iyo bavuze ngo Kabgayi ubu bumva byo shaka kuvuga nayo kwa Perode nayo kwa Kayibanda ibintu nk'ibi by'amayeri ariko ntabwo bavuga ko hari amategeko 10 y'abatutsi abashaka gukora za rusheshe muzare ibintu byashyizwe hagaragara na ministre Makuza asobanura iby'inyenzi za 1963 muzabishake cyangwa se mushake ibyanditswe na ministeri ya interiyeri y'u Rwanda icyo gihe isobanura ibyizo nyenzi za 1963 amategeko y'abatutsi yuko bagomba kurimbura abahutu nayo arimo 10 kuki abantu bumva ko politiki y'u Rwanda igomba gusobanurwa unilateralement abantu bavuga ko ari abatutsi akaba ariho bayisobanura bonyine abandi ntibagiye dusobanura ayo mategeko 10 ayabanje ntabwo ari ayo y'abahutu ayo y'abahutu yashobora kuba yaranahimbwe niba hari abantu bayanditse koko ntibayigishije yaza kwigishwa na MLND yari ku butegetsi mbere y'uko inkotanyi zitera kabone n'inkotanyi zitera bagakomeza kuyigisha twari kuyamagana ntabwo rero numva ko ibyo ngibyo byaba ikibazo abantu ba extremiste b'abatutsi bagenderaho ngo hari amategeko y'abahutu nk'aho hatabaye amategeko 10 y'abatutsi ba extremiste babandi sinzi niba munyumva babandi bavuze ibwami ko ntacyo bapfana n'abahutu bise mu ryogirwa nka rero nibwira ko ibintu by'amatiko by'iki bigomba kujya bisobanurirwa bato tukerekana amakosa twakoze ko nibyanditswe bimwe atari byo tukareba ukuntu tubaka igihugu cyacu nicyo ngicyo iteka nzakomeza kugarukaho mu bindi byatambutse ku mbuga nyine havuzwe muri iyi minsi ngo ikintu bita empire hima tutsi sinzi niba nawe mwarakibonye murumva ibyo ari ibintu bishobora kubaho muri kariya karere kuki bitabahose ngewe na birabisomye mbona ni karita yabyo abantu bagira ambition kandi ubona ari nk'ibintu banyotewe kuko umuntu yohereje ifoto perezida Museveni yambaye ikamba ubundi nta muntu wita ko ari perezida kandi akaba ashinzwe repubulika ujya kwambara ikamba ry'ubwami ibi biri mu mutwe yabo ntabwo tubizi ariko hari ibimenyetso byerekana ko bafite ibintu bitari byiza reka ndaguhurira yo perezida Kagame yo guhamagaza abanyamurenge bamaze imyaka 2020 muri Congo akabita abanyarwanda akavuga ko abanyi Kongo bagiye kubarimbura ko kabira agomba kubajya imbere bakajya gufata Kinshasa bumva iki icyo ni kimwe icya kabiri yo Kagame avuga niba itariki niba ari mu kwezi kwa 10 kumwa kushize bamubaza bati se bari abantu bava muri Tanzania kubagenda bagahitira amasisi niki ngo ni kimwe n'abakarama njonge icyo byo yabivuze neza koko abakarama njonge n'abantu bagenda biruka nk'inyuma y'inka bakajya muri Kongo niba muri Kongo bakajya muri Kenya bakagenda muri Uganda niba rero yarumvise ko abo bantu bose bagomba kwigiraho bashatse ngo bikazaba empire ibyo numva ahubwo ni ukubyitondera nta wabivuga ngo ni ibintu byo gukinishwa none se yo ubona perezida Kagame we avuga ko hari igihugu cy'abanyarwanda kiri muri Kongo yagombye kugarura wumva iki yo ubona igihugu cy'u Rwanda kikavana mu perezida ikinshasa hafi y'inyanja ya Atlantika bavuye hafi y'inyanja y'Ubuhindi umuperezida akava mu gihugu cye akirukanka abo bantu bagafata ubutegetsi uwitwa ministre wa defense ariwe Kabarebe ubu wigaramiye mu Rwanda akaba chef d'état major uruhugurungana kuriya bavuga ko icyo gihugu kiruta ibihugu 10 cyangwa 20 na bigize iniyo europeya ni ukuvuga ibihugu bishyize hamwe by'uburayi wibwira iki koko buruse umuntu yavuga ko iyo ambisiyo abo bantu batayifite barambara amakamba barajya guhamagaza abanyekongo bakabagira abanyarwanda barazana ba mutibutsi bakabatiri hari
nabitwa ngo bankunda barangiza bakajya gutera akavuyo bakiba Kongo bakugeza Kinshasa no kugeza ku mpaka wa Angola ahantu bitwa muri Katanga abangaba batangiye gukwizakwiza muri province ya Katanga ni benshi icyo kintu rero ngibe nibwira ko abantu bagomba kukirwanya ntabwo dushaka kwihugu by'abandi bizajya bifatwa ku bintu by'amayiri hatewe imvururu rero ngo n'igipande ngo cya Tanzania ara hamwe ngo bazajya kwicira wa wundi ngo kuburyo atazasobanukirwa nibwira ko ibyo bintu bigomba gushira abantu bakumva ko dufite igihugu cy'u Rwanda niba dushaka kubana n'abanyekongo tuzabasabaho tuzaba ntabwo bazatwangira rwose ntabwo bazanga ariko ntabwo twajya gutera ibihugu ngo twerekane ngo turi intwari cyane tuzi kurasa nibindi nk'ibyo ikindi cyavuzwe mu makuru nuko ngo hagomba ko hagiye kubufatanye hagati ya Angola n'u Rwanda ibyo byo mwego wanya politiki musesengura gute ngo nibufatanye iki nibufatanye iki se Angola irihagije haba mu biribwa haba no mu bukire bafite petroli bazaba bafite na marubure bafite ibintu byinshi ntacyo basaba u Rwanda ukireka Rwanda rwo niba rwaragiye kubigundirizaho ruvuga turi twenda ntihagira udukubita urushinyabone muzadukingira ikibaba ariko kwifatanya ushobora kwifatanya n'igihugu ushatse nk'uko u Rwanda rwifatanije na Etats Unis niko bivugwa barifatanije se ngo bahaye iki Etats Unis uretse ibyo kuyora ubukungu bwa Congo bakabuha abantu bakorera za lobby umuntu yakwita ko ari n'abajura kubona igihugu gikena abantu bacukura umunsi wose ntabwo bagira inkweto ntibagira n'igihembo ibintu mugashyira mu ndege zivuye i Kigali zikajya kubijyana mu Banyamerika abantu kuba basigaye ari abakire ku isi ntabwo Perezida Kagame yahakana ko atari mu bakire bakize ku isi none rero ibyo nzi kurangura ubufatanye n'ubufatanye bwa diplomati ntabwo diplomasi ari ubufatanye bukaze cyane wavuga ko wajya gutabara ikindi gihugu cyari cyose umuntu afitanye amasezerano niba Angola nkuko bavuga ngo izashyira ambasade mu Rwanda bazagenda bayihashyire Kongo se ntabwo yari ifite ambasade mu Rwanda n'ubuze ntikiyifite bimubuza se kugenda akavogera ikindi wamenya nuko niba hari igihugu cyakajije u Rwanda Angola irimo kereka niba bavuga bati tugiye gutera Kongo mubyeyi uzatubabare none wongera kudukubita urushyi ntabwo Angola yabyemera ibyo ngibyo nibafatanye baragahora bafatanya ariko Angola yo ntabwo izagwa mu mutego wa Perezida Kagame cyangwa se wa ministre mushiki wabo ibyo ntibizashoboka ikindi kivugwa ni imanza ziri mu Rwanda zose z'abantu ngo bashaka kwica Perezida w'igihugu Paul Kagame haravugwa Lieto na Mutabazi haravugwa Kizito hari Ngabire ufunze hari Mushahidi imanza z'abantu ngo bazira ko bashatse kwica umukuru w'igihugu muri politiki ibyo mu bisesengura mute ngiye ntabwo narinzi ko Perezida Kagame ashobora kugira ubwoba bugeze hariya bizigaye bintangaza ahubwo menya rero gituma iteka y'akantu kavuze avuga ngo azakicisha inyundo n'isazira ntabwo neza ko ari umunyabwo bigeze hari ni yerekana ko ari intwari ari kuri bari abana ari kuri madame Ngabire wasize umwana w'imyaka 6 azira ubusa ngo avuganye n'abantu muri FDLR ubuze nibyo tugiye kujya tuvuga tuzira ngo tuvugana n'abantu muri FDLR nge mvugana nabo buri munsi none bizagenda bite se nawe bari bagiye kuguhitana ntabwo azashobora niba ari umugabo azashobora kandi ndamuka mfuye ntakabeshye ko hari undi muntu unyishe nkuko yagiye kubeshya kubyakaregeye bamaze kumukaza ati ntabwo ari igihe wabikoze ati nubwo nashaka kubikora yewe nanyica azabyo kuri radio avuga ati twagira mu nda mwishe kubera ko yabaye umujenosideri yewe nabazamukomera amashyi yewe ntabwo azanyica kandi nazanyica azaba nyicibuza kubera ko yewe ibyo ndwanira no kugira ngo abanyarwanda babane none rero agira uti abo bantu kuko barafatwa bafungwa kubira iki gihe nta mpamvu mbona Kagame agomba gufunga abantu no kubahimbira ibirego ko ngo bashaka kumwica ese baramwicisha iki umuntu baririmbye ko ari intare none ubu ngubu bagiye kwicwa n'amatopito y'abana koko ni ukubeshya ntabwo ari ntabashaka kumwica madame Ingabire yamwicisha iki koko iki bintu ubona Ingabire yakwicisha Kagame ni iki ikintu Kizito yakwicisha Kagame se ni iki none uhore ureke abandi batusinzi abandi mwavuze babana ni bande harimo wahoze ngo ari amurinda bavuguriye Mutabazi Mutabazi ejo yavugiye mu rukiko ko kuretse na Kagame atazajya kurasa umushumba wa uragiye inka ze yamurajije ikize yari kumurasa ate aturutse i Bugande nuvuga ko se kwagiye i Bugande ari uko yashakaga kumwica cyangwa bamuzanye afite umugambi wo kuzamuca avuye i Bugande ntawamenye ibyo ari byo ariko Mutabazi nta mbaraga afite ntaza n'abandi bafatanije ntaza n'abandi bamuhaye amafaranga kugira ngo bikore nazane abandi bafite ibyo bita network
byo kugira ngo bagire kuri Perezida Kagame urinzwe nk'arinzwe nk'iki umunyarizwe kurusha umuperezida wa Amerika. Indi nkuru yavuzwe muri iyi minsi nuko ngo hari societe civile mu Rwanda yaba yarasabye Kagame ko yari bukundi itegeko ryajyaho kugira ngo abo bagore bagaragara ko ari umubare munini muri parloma kandi bose baba bataratowe ko ibyo ngibyo societe civile isanga atari byo. Niba atari byose uragira ngo mbivugiye iki? Kagame niwe wagombye gushyira mu gaciro nyine we agakora ibyo agomba gukora, ariko biriya byo kuzana abagore bakabatenga ngo niho ngo community internationale ngo uvuga ngo yazanye amajyambere ngo yashyizemo abagore. Ese abo bagore baba bamaze iki badashyiraho amategeko abanyarwanda bashaka? Amategeko yo gushyigikira umuperezida gusa mu binyoma bye ngo azavuye ko buje umubare rero n'abandi bashyirwaho nka babandi ngo iba ari bamporwa iki? Mporwa iki? Ariko ibya mporwa iki? Bamporwa iki? Nibyo kimwe gusa ibyo biteye agahinda. Nimeze ko ngo ejo bundi yaragiye akurikirana n'amico muri ibi by'urwibutso muri stade umuhuta bayikubise hasi ngo arapfuye ngo afite ngo akababara ngoka, ariko ni igitangaza nibaje bareka barire abapfushije ariko kubeshya rubanda ngo bagume mu myanya bahawe ntabwo ari byo. Nkaba rero nibwira ko abavuze ko abagore bagomba kuba bavanwa mu nzego zarimo cyane cyane za sena n'iza parlement icyambere benshi ntibabishoboye. Icya kabiri baba barashyizweho ku bintu by'ingufu byo kugira ngo bereke abazungu niba ari cy'abanyarwanda babatore cyangwa se babireke burundu. Nyakubahwa Faustini, ejo bundi mu 2017 Kagame yagombye kuba arangije manda ye, murakora iki kugira ngo nyine ibyo murwanira bya demokarasi bizakorwe muri uyu mwaka wa 2017? Ibyo twagombye kurwanira nuko Kagame yavaho, abantu bamushyigikiye b'abazungu banabivugisha ngo mbese ngo uzagumaho mwaka w'2017 akabisubiza mu Kinyarwanda yashyize mu Cyongereza ngo abaturage bazabisubiza nibo bazabivuga. Abaturage bahe mwaka w'2023 avuga ko bamutoye ntibamutoye, mwaka w'2010 avuga ko bamutoye ntibamutoye. Impamvu ni iyihere mvuga ko batamutoye ni ugutora ku ngufu, ni ugutora ku ngufu. Abahaye agahenge ngo bamutore Perezida Kagame ntabwo bamutora, yabona zero cyangwa se yabona atatu nk'aya ni yampaye avuga ko abaturage batantoye. Urumva se ejo bundi abantu bakwije muhango Perezida Kagame yitabye Imana, Abanyekongo nibo basohotse mu mazu, abandi barabunze bagira ubwoba bwo gusupfa mu mazu yabo. Iyo bavuga bati ni igihugu gifite niba ari ubwigenge niba ari kuvugisha mbese bafite uburenganzira bwo kuvuga, abari gusigara mu nzu bari bake. None rero uti mwebwe murakora iki? Turakora iki se? Uriya muntu afite ingabo, uriya muntu afite abaturage yaboshye, uriya muntu afite amafaranga akangari yavanye mu byo yagiye akura muri Kongo, turamurwanya tumurwanya kubi buryo se? Kabone niyo yavuga ko ataziyamamaza mu mwaka w'2011 atarashyize ibyo bita urubuga rwa politiki dushobora kuvugiramo, ntacyo wishisha, ntacyo twamutwara. Azongera asubireho ariko gusubiraho kwe kuzakurura amakimbirane menshi mu gihugu. Sinzi niba yararangije iriya ntambara yo 1994 izakurikiraho, ntabwo azayitsinda. Iyo ni uko mbibona. Nyakubahwa Faustini, mbere y'uko turangiza hari ikibazo abatwumva batubajije, bavuze bati ntimurangize ikiganiro cya none mutamubajije niba gifite gahunda yo kujya mu Rwanda. Ariko ni igitangaza pe, ninde ubaza bene ibyo ngo niba ngifite gahunda yo kujya mu Rwanda? Igihe cyose ntari napfa nzajya mu Rwanda rwose, nicyo cyifuzo cyanjye. Ni ntambara ndi mu, si ukuvuga ngo abari mu mashyamba ya Kongo batahe nje nsigare. Gahunda yo kujya mu Rwanda nzajya mu Rwanda, ahubwo nuko banyinyiviza bakanyima na pasiporo, ubu none nuko nzagenda njyanye n'abanyarwanda bose. Tugomba gukora ku buryo bwose, ntabwo ndi Imana, Imana yonyine niza bigena. Ntabwo nakubwira ngo ku itariki ya 10 cyangwa 24 ngo tuzataha mu Rwanda umwaka n'uyu nguyu. Gusa abanyarwanda bose icyo nsaba, bagomba gushyira hamwe bakumva ko bagomba gutaha iwabo mu gihugu cyabo, byanze bikunze. Niba nako inkotanyi zarabigize intego umwaka w'1990 n'abandi nibabigira intego, uko bazagerayo sinkuzi, ariko bagomba gutaha iwabo i Rwanda. Niba nkiri umwuka nzatahana nabo. Murakoze namwe.